umunsi urira ntazi ibyawo n'undi ukaza nzi kutarira sinzi umunsi urubeho rwaje nzajya ndwumva ari amateka umwana nkunda akamba hafi amaburakindo bari gukezwa kitwa intwaro ndetse rukumbi yatuvana mwayamatsa nubwo ndeba bikidogera nshaje ntashaje aha mu gifungo ibikino byose byaracutse inama ibaye ni iki cyago nta n'ikindi ifata nk'ingamba usibye guhama iwanjye ngo ejo ntagenda nkanagihaha byaba ngombwa ko nanagenda ngafuka umwuka nkabiri ibyuye itutu ryinshi ndwana nakuka nsabaganya cyane ngo ngire ntahe butari bwire ntageze iwanjye abangaga iwabo bahakunze abangaga irungu niryo mubanye rwa rugwiro rugizwe icyasha henshi cyoba cyasagambye ubururakinga bane batanu kwesa amaso aho tuyahanze ni ku buhanga bw'ubutabire n'ubwo mu bandi tuvuga imana ngo itatureba cyakijisho maze iduhore turye indi minsi kuba umuntu ahunga uwundi ntawe ukeka ko undi atarwaye ubona amatungo akora uko ashaka yaducika akagana ishyamba aho haracyari ubuhoro wenda utinye ikintu ingaga zihutswe kuko kitica uwabuze icyarya si abatuye ibihanamanga barya ruzungu gusa barota dore ko abera bageze ahaga isi y'abantu biri mu matsa ariko ya nyayo yiraruhuka ntabwo tuzi ubaho tureba aho tutareba niho dukeka nubwo tuzi ko naho hera inshuro dukesha kubaho benshi turi mu mazi abiradahosha umbajije iby'ejo waba ungoye keretse wenda ubajije iminsi nayo mitindi idafite ijambo